uzani note uwitwa Leonidas yaramaze iminsi avuga ati na transfer za weekend oya yaro nyamaganye ko gatandatu ndamugira ati nizaha munsi y'eshatu Rayon Sport iramuririmbira ati reyo ya kera siyo yubu abantu barahindutse batica kirane cyaha donde se iraregwa aha ko rero duhereye muri Rayon Sport twari kwicaranya hanga amubwira ati hari izindi ziza gutahura tizo ngizo nakubwiye akanseka ati reka na weekend nago bajye bakora transfer ariko transfer zarabaye muri weekend nyinshi ahubwo z'imiriro uretse na Rayo n'izindi zibwiye abatanazi ahubwo amatransfer menshi abaye muri weekend Rayo Sport Kiyovu Sport na Police Gasogi Musanze amakipe akoze ibyaha bitaraba twa Rutsiro yayigaragazaga ibabwira ati mweyo ndawucishamo nzana abandi urumva rero ko weekend ntago basinziriye na APR garasinyishaga oya buri ya pereka amafaranga bayakuye hamakipe ko yasaze yaje mukura ngo niko yasinyishaga namukura nuko da urumva ariko tujya muri sport niyo yari inkangura mbaga niyo yatwabonaga ko imaze iminsi sinziriye icecetse ariko ufite icecetse yari cene bagakanguzo ikipe ya sport sinza uya kuyigifurumba iragize ati nago tuje ku isoko kandi noneho baravuga bati bya biri mwatumenyereje muvuga muti tutatanga ntataha baravuga ati abakinnyi noneho barasinya kandi basinye mubireba ndetse banabitangaze ko basinye atari bya biri byo kujijita kuri wa gatanu rero bahereye kuri Rukundo Abdulrahman uyu ni tumutindaho kuko twamugarutseho cyane twaramuvuze miliyoni 20 zaratashye uwo nawe hari harimo akabazo ko kwibaza kati yatashye ntiyatashye Rayon Sport yatanze yose umukinnyi ize zirindwi yazikubise umuposhe n'amagaju 16 ariko uvuga uti bigoranye ariko oya ntabwo byari bigoranye nasanze ahubwo burya amagaju hari harimo akantu ngo hari harimo akantu ubwo ujyanye umupira wacu n'uzi urashaka kumaho ndabikubwiranye Rayon Sport oya ndabikubwiranye mama Matayo se siko byagenze oya buriya rero ni dasi amafaranga oya nawe bivuge urabije ibyo uvuze kuvuga nyuma ya mikoro ikintu cyabaye noneho operasiyo y'ukuntu byari bigiye kugenda ndashaka kugira ngo amakipe mu Rwanda ntabwo yamenyereye gukora transferi urumva wagenda yagezeyo amafaranga mu ikipe nyayo ndashaka kugira ngo ibyo bintu bicikeho ariko ibyo bintu bya nyuma y'ibikoro ubutubwira none nyine hari ibintu biyerega biba biraho urumva ariko rata mutazari ibyo ushaka kuvuga bigateza ibibazo n'amagaju ariko baramenye abantu bose amagaju ntukavuge ko rero uretse se manze nguce ku ngeso ntukavuge ko uri bubitubwire abakunzi bacu basigara bavuga bati ibi bintu bigabo nabyo n'ibisambo ubwo cyamutangazaje ibyo tuca magana y'ubusambo bwanye mureke rero amagaju Rayon Sport baricaranye amagaju uwitwa Adiri akavuga ati turakora kontara ebyiri iyo umukinnyi n'iy'amagaju barenga amagaju bati oya muduhe amafaranga twebwe urumva mukore konti imwe y'umukinnyi ndadira akavuga ati mategeko wapi Jose mwaza mukatwihinduka urumva none se ubwo ibyo nibyo warubwiye rero ndatsinga inyuma ya mikoro ko numva biroroshye cyane urumva hago ni akantu keza nyine ni keza kuri Rayon Sport Adiri nk'umuntu uzi ibya transfer n'ibirego by'amakipe aravuga ati oya twebwe turakora kontara y'amagaju ko mutugurishije ibintu byose nta na kimwe musigaye musabwa ntacyo muzatubazanye none bagamwe ati we yahereza umukinnyi tuye umukinnyi ariko urama yacu barabona ushobora kugera mu magaju bavuga ati ku bundi baduhaye kashi tubazanye 10 ejo tunuzerekane ko nta kontara iri hagati y'amagaju na Rayon Sport sibyo oya byo na Sport yabikora nyine nihereka nyine mu mupira se kubera ikiyangaga iyo kontara nindeze Paul ubwo ni Matayo wabyanga bamwe si bari bazanye urumva ibyo byarangiye rero Adiri ariko ntabwo baziye rimwe kubera ko Rayon Sport yabanje kuvuganaho na Matayo Paul barajyanye nyuma Paul bakimutegereje aturuka Nyamagabe saa cyenda nibwo babonanye mukosore mvugo ubwo rero ntabwo Pauli intumwa Matayo Evangeliste bashaka kujya muri ubwo buntu bw'ubuntu babonaga bibatinza wenda bashaka kuba bari Rayon Sport aravuga ati iyo mugiranye kontara utazasanga ejo mufitanye utuntu tw'i Burundi nabo tw'amasezerano yanyu wenda bwite acicitse urumva n'ikipe yavuyemo igasanga nayo iraturega sibyo uko se bari kujya kuri reporting iki kwa Ile de Brand ndi nyine nanjye nkubwira nyine
kontana niyo babwiye ati mugende mu reporting twege turakubita amafaranga yanyu n'umukiri tumuhi yabo nta uzatubaza mu kiasiye kontra Adrian wenda mumva urumva Adrian rero abantu b'umupira nawe urabazi banga bashaka ibintu bya shoti Ananiya na Safira shoti katurabizi rondo azarabikora oya Ananiya na Safira bashaka kujyana niba bakareza yacu mugende mu gicuruzo cyanyu mwakibonye Imana yari guhita ibica iyo bihibyo kujyana make amwe ntibayagezeyo iri de brand yari nawe yari yakabari kuko nanjye nari namuhamagaye vuga nti nyaboneka meye turamagara meye ujya kumutabariza tabara twariganye aba bantu nibajya kukwiba babisha ibyo bigije byakurebaga byarakurebaga ikipe arashira mayi nawe wagira ngaguhe oya bose meya guhaya yaguha ayavuya hehe zo watabazaga iki nta kibazo cyari cyabo ubwo rero byarangiye nyine amagaju bavuze ati reka dutegereze perezida araza barabyemeranya ubwo nyine niko kujya kwandika ya kontra nyine umwanya yatinze kwandika kuri ebyiri ajya ashyiramo details bimwe n'ibyo abandi n'abandi bashyiraho detail bagurisha umukinnyi izo transfer tuba dukeneye ziri official atari ibyo byo guca ku ruhande rwose kuko wa mugani ibyo byumvise ushobora kubakeka kwavuga uti utazakora nka yandi ya Bakana Bugesera yigeze kubaho urayizi oye bya Bakana Bugesera muri kuri iriya ngoma gyuceceka makuru ibyo biceceka nyine mugira inama batazaduhitana waje byibure ibyo Bugesera biba ari byinshi rega buru bigiyemo iyo bamuna kubwiye nyine ubu nibi byabaye ri just ubigiyemo wasanga kubitubangura rero ubu rero nabo wasanga bitera rwose wasanga tari wasanga nta mutagatifu nta mutagatifu murimo iyo wambutse karakagezi usubiye yarangiye nyine rukundo Rukundo amaze kwemeranya na Rayon Sports nyine imyaka 2 ubwo amara kubona ye ariko ubwo namukura ngo yarakirwana ivuga turacasha ku mukini turacasha ku mukini ariko birangira nyine gucyo ibyo bijya ku ruhande ganijwe twa twarivuze mu kimwe rishize ko yasinye yongereye amasano nuko batari bataramutangaza cyane ariko nabyishimiye aha kuri ganijuru rwose n'umukinnyi wafashe Rayon Sports mu myaka 5 umwaka wowe wa mbere atwara nayo igikombe cy'amahoro ubwo naze akomeza neza akomezanye na Bugingo aye era yatanye miliyoni nyine oya buryo ibintu by'imipira ntibishoboka ashobora no kuza karusha Bugingo mu mwaka utaha ayungo yaratashye miliyoni z'umunani tugere kuri Sefu Sefu uyu mukinnyi yaricaranye na Rayon Sports Rayon Sports ubona amaze kwicuma kuri miliyoni 5 ariko bavuga ngo neshe shatu wenda twareba wari wabikomoje wabitubwiye twabivuze ubwo rero Sefu mugiye yazaga gusinya yaje ati ndikutavuga ati mwagize zirindwi rwose wenda ko mvuye kuri uwo munani urumva mugire zirindwi hano twe twatwavuze sheshatu ko zabarizo zarwa ntwari kwamaze no kumera ngo twivuga ati ariko akavuga umushahara noneho ya uzamwe avuga miliyoni abareyo baricara na bareba Sefu umushahara miliyoni bareba iki bageze mu mucuri kamakana urumva barambwa ati Sefu rero uwo mushahara wawe umana ube 700 sibyo noneho tugwe miliyoni 14 usinye imyaka 2 Sefu niyo biteranjeho kabira yasabwaga ati mukore kontra vuba vuba tujye umwaka umwe ashobora kurangira bikabadisha na meze neza urumva cyangwa banagiramo imvune umuntu wese nabaza ubuzima bw'umuntu byarangiye Sefu abariho mugiye ati wagabanyije uwo mushahara tukabara nagwe tukaguha imyaka 2 tukabana muri iyo myaka transport amafaranga ariyo yakurusha numva ari menshi nyine rero ndazibyo ndazabigarukaho mwese turaza kugenjiramo Rayon Sports byarangiye nyine ababwiye ati mukore kontra ubwo niyo mpamvu wabonye nabivuze kare uvuga ati Sefu agiye gusinya ariko bigatindamo na imyanya byari ibintu mu kugira ngo kontra ye nyine bashyiremo imyaka 2 iyo bari bakoze barahindura bongeramo utundi tuntu nyine Sefu kontra ye bumvikana Rayon Sports imyaka 2 niyo yasinye ntabwo ari umwaka umwe ntabwo ari umwaka umwe amakuru mfite niyo aya ndibiye urashaka kuyasana oya nawe yashyire hasi avuga ko ndayavuga ne ndayakomeza nyuma cyangwa nda okay Sefu rero mutangaza ajya sinya imyaka 2 asinya imyaka 2 abareyo bati Sefu ngo nawe arahageze ngo abareyo bahise batangira kumwenyura baturwa rukunda hageze na Sefu akabaje ibintu biri shari wamaze kuhagera akadimu wamaze kohengera amasezerano amakuru reka ngo asengera kwa sultani inde Sefu akwa sultani se ko nta muntu utajyayo ako amugari se nabo nyine nabasire inabaki bose n'ishuti ariko se hari icyo bitwaye iri hajya yasengerega nange buriya sultani numwe wagiye yose nawe naye ni ke mukunzi se wa yasengeraga ari ngo nta kinwa rabiere dusorwa Sefu yari akwa sultani baba babyemererwa
Umbolenga urumva ariko mwese shize Lyon Sport irakandagira ishaka no kuyamuha ariko baravuga ati tutarasinyisha abandi nabandi baduhenda sibyo bababwiye mborenga butuje tubanze dusikinshe nawe yacungaga areba baza gusinyisha ariko bakagira amahirwe akireba na bimwe byo hanze ariko nabyo na muri koroze birimo bakagira namahirwe nta makipa hari na muri koroze birimo yego ubwo Mbolenga amaze kubona save amaze kubona ganijuru urumva nabo barukundo Harabuga ta mafaranga Rayon Sport yashira ko bari bazinyemereye tarandi naza kuryagaza yaga ejo ngategeza ibyo hanze bigapfa ko la police ugarambira ati va yutubwire niba byirangira Mbolenga icyo yakoze urumva yarebye aravuga ati police iguze kirongozi ubu ni yakongera kuzamura police ndayise ariko nanubwo ariyo yashaka ko Mbolenga byageze aho madamu we amubwira ati jya muri police Mbolenga aramareka aravuga ati ibyo umupira ntabyo uzi madamu uzikorera abana damu Sibyo kurera abana madamu madamu barebe bizatungura hari yaramugira aramufite ubwo ni umukunzi we ko ntarakora barabana rya mabye barabana no umukunzi we nyine rero yakiri copine ako amugani natwe imvugo dukoresha dusigaye tubashingiye burase muhajiri wavuga ngo ni umugore we ni umukopine nta uri aho Mbolenga kugira ngo agiye kukurega ni Mbolenga rega wagiye kukurega nago wamugira reka reka bazaroni barabanye mwarabyaranye barabyaranye uwo muhajiri uwo Mbolenga uri aho Mbolenga ntago ari madamu barabyaranye umwana ni umukunzi ni umukunzi we aha ubwo rero byarangiye Mbolenga fitina ejo esigi wa Rayon Sport afashe telefone avanze kuvugana na president we aramubwiye ati duhamagare Mbolenga tubirangize Mbolenga itavuga ati nanjye ndaje ubwo Mbolenga bayakagabo rwose Mbolenga yatsimodoka Mbolenga ararebye aravuga ati ntabwo ndagira igihe cyo gusaza oya ntabwo arata atazi ugira ngo yariyo yarute ya polisi izajya imuhemba neza n'ibintu by'inguzanyo n'iki ariko ubwo mpamya ko Mbolenga yarebye aravuga ati rutanga ko yagiye agasazirayo basavyo bakaba barapfapfanye ubu nta kipe bashaka hariya hantu ngiye uyu mwigisha w'amavubi nahita nyibagirwa n'abamuhagire rega n'uwo mwagire ese muhagire bakota mu mugabo ugaragara amazi ariko kino ngo muri aperi bamwirukana ubushatse waririmbira utombarenga wayise moneza agasa ni muri kumwe amavubi muri kumwe ubu naracyari mu mavubi ubu rero waruki tubwira rero ndiye narimvuze ku mahitamo ubwo tubwira utahita ajya ku biro Mbolenga itahamagarwa ku biro batangiye gushibikana bahamagara batekereza na design yahereka amafaranga arahari ngo yara faranga arahari Mbolenga yavuga ati je sishaka sheke ndabanzanya humurirwe nemera amafaranga kandi mvuma humuro wiza bitanu Rayon Sport ikoze icyaha urumva Mbolenga na Grand Frere baje urumva Nuza asibomana amuherekeje Abuba we yaravuga ati ubizi kamanda akavuga ati kamanda nikoze kuri banki bazane icyo gishanje yaravuga ati muyazane nyabarire hano cyangwa Mbolenga yababwiye ati mfite umuntu w'inzobere mu kubara amafaranga ayaciraho ati miliyoni ngiyi ni kwa gatandatu nabivugaga bivuze kwa gatanu bivuze kwa gatanu mbwira de niko nta muntu wabura miliyoni 16 mu ntoki ngo ziba urashaka bya hirya imashini reka reka ra Abuba zikuzibara yabaza amashini Abuba arabaza amashini yazi
ubwo rero abubwo arakubwira ati utayampaye ngo nyabare yamanye areba yamareyo ndayanza mareyo ndayanza 5, 10, 20 ariko ubwo sinari mareyo de bamuyikora ariko nta muntu wabara miliyoni 13 yego kumana yanje 33 upeje mu yarazibaze ukuramo fimbo ugacira ukabara miliyoni 30 abuba miliyoni 10 eh biragoye abuba hamagara ngabo bana ubahode ejo nge kwaza kwaza kwasiri kwaza kwasiri yarahari ah cyane ukorera buba yabafite cyangwa ubaze dere yabafite agahigo muri Guinness dukora ko umuntu ushobora kuba yakwicara akabara amafaranga menshi abuba koraho oya nta ubahoye we mu gihe kingana iki ubaze abantu baverisa ubaze nibiriwe kubiro hariya abuba weraje icere amafaranga ntago yagiye ngo je gwane bya contract wamara umunsi wose yabwiye mbore gati mwe muganire ku madetail na badire yabwiye ngo bageze ku isasa 9 transfer yarangiye ryari nijoro none cyavuze mu masabiri ari imbere mu kanya barakuranza transfer ngere ka mbere postine ngewe mbore ka mvugisha uko abuba namushikiye kuba amafaranga niba bicyana oya haraba na nawongeyeho namushikiye ubu nemera ko haraba baziba hari nagiye kugura ikibanza nigura miliyoni 2,800,000 koroshye kubara urazibana mbono oya ngene oya naye narabibitse hirya Uriwe sanzwe warayabitse ari 900 ari hirya 800 ari hirya ntongera gukoramo ariko narajyanye mbona umuntu ari yapyatuye da mu gihe gito mu minota 30 yaramaze ariko hari nabantu bagira ubunebwe mu byo kubara amafaranga none uzaje no kuri abo abagira agent wa Airtel umuhereza amafaranga ugiye kuyohereza wenda tuvuge n'inkanga uzo kuna kubita mu gihe jama segunda genda yabara nageza mu 2000 tumwahita njugunya ku Rwanda nje reka nkwe nakubeshye iyo buryo yo mpembwe simbara witu kubita mufuka akapa ugomba numva ari byo cyangwa se byo kujya kubikuza ngo ndongera nsubire mu rugo ugira ikizere uragenda ugashira ku ATM ukavana amafaranga nubare ngo bati cyumva na kizere umukesi yari yabamwita gute aba ba kuri banki batubikurira urya aba agency se cyangwa kesha kuri banki aba cashier buriya kuyemo ya 5 yampeza rwose nge ariko siko hari n'umuntu ureba hari kuri banki bana ko kara kamashini bayashyiramo arakugata amafaranga ni make cyane nyabara amasegonda kandi uramize ni umuhereza kandi abana muri serivisi z'amafaranga arakugata nyabara amasegonda abuba ni inzobere mu mibarire y'amafaranga abuba acuruza mu modoka imodoka ze bamwishyura ngayo kandi bayamwishyura batagiye kuri konti bajya kuri konti y'iki ubwo rero mborenga yice barumvikana byose kabisa umborenga amafaranga y'inyine ubwo nataha nyine abarayabonye abarira nawe sinya kontara y'imyaka 2 na miliyoni y'umushahara umborenga aravuga ati asoma ku kirango aragenda avuga ati manze mukoreka aka video mwanguze design ka wakabonye uburyo gakoze ariko kabahe bagatire oya bakusheje Karango ni igitekerezo cya Wasiri. Muri bana Wasiri yasinziraga yamujyanye kuri hano ya studio abantu hano guri twese hano mugatire. Wasiri atanga ibitekerezo. Eh niho yarari. Atanga ibitekerezo. Ne Wasiri nago yahavaga kuri telefone azize. Amara kiragi igitekerezo cyari cyiza. None se yavuze ati uyu muntu avuye muri APR. Bamushyira imbere ifoto ya umborenga muri APR. Asohotse muri bisi ya APR. Icyo ngaya si bashira hirya. Icyo ngaya Tragaye bishu ariko karabamugaye nacyo gatwaye nge na yamukabukira nkicecekira ariko nkabisohora kuwambere oya amakuru abanyamakuru bose bari bayamenye ko mborenga avuye gusinya oya reka n'abanyamakuru Rayon Sport kandi niwe mukiri muri PR muri public relation no kongera kugarura umubano wayo mwiza n'abafana nkabesha nta muntu ubika amakuru meza aryoshye none se bundi ikibazo kiriye cya transfer yo muri weekend transfer niyo mu mbyizi kwa cyumwe abantu babinywera bibere birya ariko bamwita bamwanyisha ahubwo aho ngaho ya sikoro bahita bazicuko bazikubita hasi kubita turaguze mu mwaka ubwo umborenga nyine ava maze gusinya bahita bamwerekeza hano na ko sora kuambira oya amakuru urabona uryo yirukana gapera avuga ati Ondoko. Oya ya indirimbo ya y'umuhanzi bita papa cyangwa yitwa ngo siba. Eh siba. Ntekereza ko ari iki gitekerezo cyavuye. Yavuga ngo nimero itaguhana ijana y'isibe. Nta kibimaze muri telefone yawe. Ubwo rero nabo bavuze bati izo jezi siba na wagenda siba jugunya. Niyo mafoto yajyaga ba kuri social media zose. Oya bati n'ubundi yari insindirano yagwiyemo. Bashyizemo n'agafoto ari guhura na piramide ati n'ubundi watsinzwe byinshi siba.
Nereza tugaragara cyane. Ayo. Niwe banyuraga hose. Niwe banyuraga. Umbaye. Ah, yari ko yarakora. Ubaza kuba ko ntacyo Rayon Sports ivuze se. Muraperi yarakoze. Rayon Sports nawe ni igende. Ari nzava amagikina yari umukinyi mwiza. Naze na national team mu Mavubi na yatanze pasa nziza. Tutanabeshyanye Rayon Sports itashaka undi nimero nane. Nanye ngo Rayon Sports. Aperi ni dashaka kusira mukuru he. Ari vita umwana wayo. Umwana wayo se wa ntakigenda baho. Ntabwo vita muri umunazidane. Yego icyo mu Rwanda yizagitwara ariko nyine nuko. Ariko aha hamanutse inzobere mu kubara kuri YouTube channel yacu bati na miliyoni 50 twe turazibara. Kandi ndimubwira. Abagenti barakaye turabasuzuguye cyane abagenti ba Airtel n'abandi bakora mu mabanke baravuze bati tudusuzuguwe ni radio rwose. Ninde ninde. Rwose muntu uvuga ngo safe yasinye. Ari witwa Kamanzi Christian? Ndebera umuntu Kamanzi Christian ngo yabara 50. Ati ndazi uyu yavuze ikimani mfasha emi atariko namwe Timurakabya ati miliyoni 50 twe turazibara ako kanya rega ndasiwe urutinya amafaranga kuyabara urumva ariko hari abantu biyamine nka babuba akaba yakwemera kabara n'amajana urumva kera hari bagukubitaga n'amajana rega ntabwo ari wowe ngo za 5 hari bagukubitaga n'amajana za senkisa byose bakanagamo muri icyo gipfurumbo ubwo rero Ombolenga ubu ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports mu myaka 2 iri imbere Akaza mutangaza Rayon Sports ntibuguze. Ha? Biraguze nyine ku rwego rwa. Ubu nibuze uremeye cyangwa uracyaninigira. Yese ari banyirayo nibo bayemera gese kugira ndi. Oya ukurikije imigurire sesengura no uzajya usesengura ibyawo. Yaguze. Ombolenga fitina. Yaguze yaguze. Niyo nzima Olivier. Tuba bura rutayizamu. Rutayizamu nta n'umundi nta yindi mufite. Yese. Kuko Rayon Sports ubu mediani irayubatse. Uremera ko ari urutare. Mediane ya Sef Rishari Rukundo Muhire Keve iyo mediane urayivugaho iki na wa mukaseri wundi wavunditse yitwa ndabwiye ko yakize oya ho wavunitse wavunitse yego wavunitse senge de mora nta gazagaruka se uwo nta iyo asagaruka yaravunitse nyine kandi yarababwiye ko yakize ubi kintu Rayon Sports isigaje nyine aha Iki sigaje isigaje umuwinga cha nimero 7 urumva nayo yigabye ku isoko yamaze gutumiza witwa Patience Ndikuriyo umunyezamu se eh w'amagaju uyaze baganire bamutegeye n'indege yageze hano saa 7 z'ijoro kadimu se bakamwirukana ana warahari yarasinye abinyamahanga bibiri by'unyezamu komba numva basha kushiraho competition kadimu n'umunyarwanda w'umwana uzava muri junior ariko ni byiza cyane abinyamahanga kugira abazamu babiri bakompeta bahanganye nko kuraka none se zikize ni bari bafite babiri ana byose twashimaga higara abanyamahanga babaye benshi mu kibuga umwe azajya muri stade cyangwa agiye kuri bench n'ubundi abanyamahanga umubare wabo nuzamuka se kandi reyo reyo reka nkwerekere ubu nafite chance niba bagira umunani Rayon Sports muri axe centrale niba kujya n'umunyamahanga ndabaza uretse kugura nabi uguze umunyezamu umwe w'umuhanga w'umunyamahanga ukamushakira abandi basekanye rwanda ariko Kadimi rega nawe ntabwo yizewe ijana ku ijana ubwo bakamwirukanye rero bagashaka kuri w'umuhanga kandi baramwongereye ariko yigize abanyamahanga babiri oya Kadimi nawe hari hakiri gushidikanya akavuga abatese si ku ikipe yari imeze nabi abatoza bari bari muri kiriya gihe gito ntabwo wahita uvuga ngo Kadimi ni umuswa cyangwa ni umuhanga ni 50 50 biba byoroshye kujije umunyezamu Fosini buriya bitandukanye n'abantu n'umuswa n'umuswa umunyezamu amagajwe n'umuswa nyine ni wowe we ni yashura ngibyo nibinde nyine none se muri abo uzashaka mu mwe mwizi ibyo ubundi umunyezamu ntushidikanya umunyezamu uramudetekta kwavuga uti uyu ni umunyezamu mwiza ndamufashe ni uzajya ubanzamo nibyanga nibyanga nzajya nshyiramo uyu nguyu buryo umunyezamu umusimbura ubwo wabaza erega rero nida ushobora kujya kugura uwo nguzi ngo ni umuhanga akaza akaguhombera umwe uvuga ngo umwe buryo munyezamu ntabwo apfa guhomba wa muntu kuko icyambere umugura yarabanzagamo aho yarari kandi yararinze sezo yose icyo turakemeranya tamare se byagenze gute
Nese buri atamare uretse unese uri tamare waje Are byagenze gute Tamare ni nka Aha ntuje ko ngo ntiwamujisha Oya tamare Kubera abatoza nyine bahindagurikaga muri Rayon Sport Nuko ikizunukoze tamare yaje ari wambere muri Uganda Sibyo bamwemera n'abatoza baserefani bamwe ni bamukinisha Oya bakakinisha Adolphe None se ubutamare wamwita umuswa cyangwa umuhanga Okay ngere kano no mvuge muri rusange Hari cyo mukishaho kumuzana ari umuhanga bise mutangaza Rikanga muretse mutangaza ikibazo cy'a Rayon Sport muri sezishize ubundi tabeshanye wagishakira kubanyezamo umusaruro muke wawushinja abanyezamo ngo washinja abanyezamo uje ko yaha wawushinga urakoze niba atarabazamo rero nicyo nashaka kuvuga ibitego abanyezamo bari insport bashoraga gutsindwa nuwa peri yashoraga kubitsindwa ariko noneho wa peri yo ikagira abandi bakinyi bakomeye bashobora kuyisunika ikagira ninatakwe cyane ariko Rayon Sport igahura n'ikibazo cyo kwatakwa cyane ntisatire cyane cyane mu gihe yari yabuze bariya bakinyi basatira inatsindwa na confidence y'umuzamu n'abandi bakinyi biri hasi icyo nashaka kuvuga rero niba ari kadimu mufate ufate risque nyine nk'umunyezamu wa mbere hanyuma umushakireho abandi banyezamu niyo mpamvu bazanye nyine ubu ngubwo patience ariko na patience yabo musimbura cyangwa akaba yanabanzamo ashoboye uzi nka buriya ko nabonye apangurura oya sasa arapangurura imache ya peri n'amagaju yeah. sinyici gena murebye abantu uyu n'umuzamu ni Burundi yaravataga Burundi se siyaje ari meye shampiyona uzi ikibazo cy'umunyezamu mwiza se muvuga mwiza w'umusimbura birangira afafanye kuko ni bazaze barwana umwanya namwicaza mwicaza oya umunyezamu nibyo nkubwira umunyezamu uramudetecta ukavuga uti uyu ni umunyezamu wa mbere uzabireho nta munyezamu ujya kuvuga ngo barwana se umunyezamu ya barawurwanira dufata urugero muri Arsenal bari bafite uriya Ramsdale abanzamo baguru wa Brentford David Raya David Raya je ni usigaye ubanzamo na patience niyo wakubwira nya good na patience naza David Raya sadashoboye ntabwo ari gukina ubu Ramsdale yumva aho arashaka kugenda nyine ubwo zagenda nyine ngo kadimu na ubwo nta nabadashoboye utazagenda niba ari ufata azaguma baho gakeya umunyezamu ubuze Pierre nago bazanira Pierre yatungaga ndori na Bakame bara abanyezamu babiri b'abahanga bakina muri national bombi ngaho ni mukomeze wowe nta kibazo tabura na bukire ariko ikipe igira umunyezamu umwe uhoraho ikagira no ndi byo muri abo bose aba mu titireri ariko bitavuze gucaho no kubakoresha oya academy hari akiriho gushidikanya ejo bundi ntabwo wa mucajinga ngo ni umuhanga cyangwa ni wari yari wabanzaga mu izamu yaramaze iminsi afata ariko rero yari avuga ati champions league ni umuringa yaje bagumanye mututi wa Faustinius witwa ndese Inde Boneris Aya Boneris kandi baramurekuye ntiyagiye n'icyo navugaga cyangwa se bakagura wa wundi wa Bugesera kandi wa Bugesera agiye muri police ntago babura n'undi munyezamu ariko umunyarwanda we rukanyaka bazana oya uwo bashaka oya bazana uwo yetwari oya kina kisambo se bakicaka uwo bashaga wundi nawe basanze ari gisambo jihadis oya ngo basanze ari gisambo inde jihad oya yo byorere ubundi se jihadi we ntakomeye nawe byaba bagiye kurwanira umwanya oya nabateranya abantu babandi gisambo se hehe byorere nafatire kiyo keretse niba bari baramuhaye amafaranga wenda akitsindije ariko se byari se ariko se waretse kumvugisha oya jihadi yambabarira oya oya ngenda ngenda ariya mazimwe ni iki uwanga amazimwe yavugiye yonyine jihadi ni inshuti yanjye iyi ahantu bantu mamuvuze ni ahantu bavuga ko ngo aperi yamuhaye amafaranga yahe yarayamuhaye yahe none se nyine kwari ari bangira bamushakaga byihorere bavuga ko ngo aperi ya aperi simbizi ibya aperi simbizi byare bamushinje buriya tujye tuvuga ibintu bizi byare bamushinje we bireke oya reyo ikina nta gihe kiyovu yatsinze ibyo rero we bireke reyo yirabizi byayo ahubwo ahantu jihad bamushinje oya tujye tuvuga ibintu yirabizi ahubwo umenyere we bagira inama hari igihe inama reyo hari igihe kiyovu yatsinzwe na aperi bitego bitatu kuri bibiri imuhanga amashotori bari kuyakuramo tubwire nyine abantu bavaye bavuze ati jihadi uri igisambo baturiye amafaranga ya peri ibitego wagiye witsindisha mu buryo bwunyurugushuye baturakemangwa warabyemeraga se nawe ko ariko byabaye oya njyewe impamvu ngiye kubyemera ni uko de navuze ko bamukemanga kandi ni umuntu ubwo nibyo rero nibakemangwa ariko agakemangwa ku ruhande rwande rwa peri ariko ntagiye yari nzere yo sport y'isamba ahantu hose none se kuvugurira wa etwari yari kangaye iyo muntu yibye nyine niba nubyemera ko yibye ni igisamba
urabirwanya warangiza wajya kugira twigishaga tuwibye ikaramu subundi se sojye bivuga tu uwibye igitoki n'uwibye ikipe bose n'ibisa ndabyemera oya izamujye mu bwirati by'amamiliyari akakomeko narinzanyemo Faustinho n'ukwibaza ukuntu abari bamenye ko jihad ari igisambo kandi ntaje yari makuru yo mu mupira ari karagenda usura uri awa etwari kwabantu babibonye bari bakinye na Bugesera n'yari na match ntoya amakuru abazwe niba yavumbuwe nawe bamukemanga nibamureke icyo nasesenguraga amakuru yaturutse hehe ubwo yaturutse hehe wenda kwa nde nazavuye kwa Pere ubwo nyine niwe baraburiye ati nimuguro mugeza muri mutangaza ubwo nukuvuga ngo niba uyu munyezama hari hakaba ari na kadimu ubwo abanyamahanga nibabiri n'umwana uzava mu gihe akaza Richard nawe n'umunyamahanga ubwo nibatatu hakiyongeraho Rukundo Abdulrahman ubwo nibane Najariwa nawe uhari bare batanu Charles bare batandatu hari abanyezamu bari bavuze patience na mukasinye nasinye ubwo ni batandatu ubuye mu Rayon Sports ifite ubwo ikazana awinga ukina karimo ubu yarenza bane nyine yarenza bane cyangwa abo habura abanyamahanga bandi bane si bo babura se kandi mpamya ko no muri transfer itabarenza Umugose tubaza abanyamahanga babiri tubaza abazamu babiri tubara umukaseri Majariwa wa gatatu kongeraho na Richard bane gushyiraho na Rukundo batanu Majariwa naramwiruka Charles Bare batandatu Majariwa nimo mubari arahari dore no kuri Rayon Sports ihuzagurika Majariwa muramujyana hehe ko ari igisambo na uramwirukanye ngaho mpamagana ufite kontra umuntu arabagoye umwaka ushize niba mwabonyeho muhagika mukagurisha ariko yasabye imbabazi none se ntabye umuntu akora akosa akora amakosa yamaze kwabwira ko yakize ngiye kugura urugero sezibanze ya Onana yagoye Rayon Sports hakaba match Rayon Sports yamuburaga n'abareyona bavana baravuga bati Onana mukarabe mu mwihorere n'abavana bati nawe dushaka n'ubundi nashaka agende ntacyo yadukoreye twamubuze kuri match ya Kiyovu tukamubura kuri match ya APR zimwe zigeze zikomeye ariko se ni sezo yo yakabiri niyayiteye neza ugize ngo se kuri iyo mikino ubundi ho baramubonaga baramubonye abo se Onana ku gikombe cy'amahoro niyo yarafite mu ruhare runini batsinda APR ahubwo ari ivumbu wagize we kuri iyo match ubwo rero oya ntabwo mutangaza ibyo umukinnyi ashobora kugusaba imbabazi wenda n'abamukorogaga byo bikavaho abavuze ngewe nibyo ubundi byashyize ntabo yari yaravunitse ariko sikwitemeza ko yari yaravunitse ati wenda mutangaza umukinnyi ari wuzi ubuzima bwe na Rayon Sports yari ifite ibibazo byinshi nayo yari ifite ibibazo kutamuvuje ngo igende nayo ivunike ubwo ati reka tugucishe mu byuma mpaka he kuko hari nk'umukinnyi wigeze gukina Rayon Sports rwose kandi koko bikajya kuba ukabona n'ibimenyetso birafatika rwose kari igisambo Kiyovu yarayitsindaga mu gitondo na nimugoroba ariko ngo akaba ari umukinnyi banyuragaho ba Juvenal banyuragaho muri rezo bakagwa n'utuntu tutumenyetso ukatubona ndakurahiye ukatubona pe ibintu by'amakipe yacu ntimugire ngo ibintu byo byishishemo nabo ngabo rero ngiye wabanza ukambwira ndasaba imbabazi yego kuko nibyo fosi nyo nkuko mbwiye burya nta kosa ritagira nta muntu udakosa ariko banzo nyereke nk'ibi ngibi niki cyabiguterega ninde se ni fosi nyo wagushukaga nkamenya ko nzamwirinda nyine naho usabye imbabazi ngo nayo ndasaba imbabazi ngo naje ok icyabiguterega niki ninde wagushukaga ariko buriya mu mbere mu gikari hari ibyo yabwiye Jean Fidèle iyo usaba umuntu imbabazi uramubwira uti dore impamvu nakosheje kuko ntiyabyemeraga Jean Fidèle akamubaza ati ko agiye mu maradiyo mu bitangazamakuru kujya kutwasasa turi kuwa kangahe turi kuwa mbere mu ntume kuwa gatatu nzabazanira niba koko izo mbabazi zarasabwe oya ntabwo rero nida ikipe igomba kubaho ngo ni uguhimana ngo yanze kudukina ngo natwe reka mutumuhime mu buryo buri professionnel uba agiye gukina nawe ashyizemo imbaraga oya reka ni umuhanga wanyuma kontara ni umuhanga arusha aba Richard ibyo simbyanze manzi umbwire gitera ni ikihe gitera nuko rero avunitse hari ikindi se wabona yaranavunitse none se umundire wowe se wajye umujyanye kwa muganga uramuvuza usanga ntiyavunitse namujyanyeyo wamujyanyeyo ngewe Rayon Sports namujyanyeyo ntabwo bigeze namujyanye ahubwo yarabwiye ati mwumpe amafaranga ngiye kwamujyanye nabo niyo mpamvu nibyo bagenderaho nibyo bavuga ntacyo bashoye buri ruhande rufite amakosa iyo bita dawa za kishenzi nariko nse nkwenda nibyo yemera barambwira ati ese ngwino tujya oya mumpa amafaranga ese ubundi bibaye bimuvura se wese wani wayamufasha oya mu buryo bwa kinyamwuga ntabwo kinyamwuga Patrice Evra yavuze ko yakinanye inyama mu kaguru yahawe n'umukecuru
akayikina na hafi sezo zirenga eshanu none se ntiyakinye umupira ba Cristiano se cyangwa ba Van Persie ntaje yumvaga ngo yagiye ku runaka hari umuntu ugiye kumuvuga Serbia mu Serbia specialist bazi gukora kuri muganga w'i Burundi ukora ku mvune n'ubwo uburozi murabwemera n'uza nako abantu bunga n'ano mu Rwanda uvuzi gakondo barabwemera kireka n'ubwo ngo babirukana bose ariko babisaba nyine ngo menye ngo niba kugisenye hari umumama uzikunga wende umukinyi wa mubuza kujyayo yunze ndese nyine uwari kawa ari nyamata azikunga pe nonize wamujya arebaho ese yabaye ofisieri bikagaragara ofisieri kandi ariko yemeye afite muzima nonese naba afite ibyangombwa byihuriro ry'abaganga bagakondo no ngo hari umuntu ngo kisangani nonese niba kisangana mwizi wenda wabona aho za kisangani nta byangombwa bagira ariko avura se bitwaye nge nabwirwa n'iki se kwavura yamukate no numugurize yarabyanze oya yarabwanga oya najya nokuri yampaye gatatu duhamagara ariko sizi wowe uzatubwiye ngo ugiye gushaka amakuru ugenda uzana amakuru yuzuye ko gatatu nge nababwiye nti yewe ku giti cyanje majari wa niba ashaka gukina na kine naza kine nibyo nukujya kwigora ngo ninde wo gushukaga iyo no kujya amakuru atari niba mureka kino gushakiraho ibintu bya sport kwiyubakishaga kuri ndabaza niyo ngeraga gukora nk'ibyo yakoze mu mwaka ushize ibintu bazamwirukana kandi bamwirukane ibaza umuntu washyize mu mibare mibare zere uko bazagura abakinyi squad yuzuye ariko reka nkubaze mutangaza araperi nka majari wayikoze nka kuriya yamugumana yabuzwa n'iki ara we n'uzi abantu babaga babaye w'imvune witwa kapeti didiuzi yeki niye muri ape oya kuvunika ni ibintu none se araperi nyine yamujyana n'amaze sezo yose none se muyu muyu kuvunika ni kimwe ariko n'uburyo witwara niba waravunitse koko Leonida witwa mbuyu twite arase wibwa ko mbuyu atikozaga oya mbuyu twite yagiye mu buhinde yagiye mu buhinde yabanje kwanga mama wa yuko aje kuvuga ati ariko umwana wanje nashobora gukira mushobora kumutwara ndetse nyuma ni bigize barigisha urumva nayo bakwicara bakamwigisha ariko akivayo mama we yarambwiye ati itawurira indege uze banze bakoreho ngwino mukarabye none reka nkubwire Jean Fidèle niba nemeye majari we nuko nahangaye intege nke zitangirira majari ujya kwanga ubuyobozi bwa Rayon Sport bwa fake yarabivuze niba bataramufashije dukiremo iyi interview nta urayifite nge wansuzwe ndu umuyobozi ubwo umutaramuhana aranyunganiye ati Van Persie bakoreshaga marayinka none kandi izo nkuru za oya witwa official oya hari umumama bajyaga kuri oya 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 byaravuzwe yego na Cristiano babwa ngo ajya muri Serbia ngo ivingwa n'iki none kubihakana ndagukira ngo witwa Petrovic akiza mu Rwanda Emery Bayisenge yaravunitse urumva araza ari abaganga ba Pere uburyo muvura ngo yabavurishaga inyama ariko yagiye gura inyama muri frigo araza yimuhanda ariko uziko ari byo eh so story neza zo Petrovic ngo yarafite inyama avurisha abakinyi inyama yese yagiye inyama hano mu mabi sanswe eh Daviande Dorafa eh oya je wemera ko ubuvuzi nyine butemere ariko nakakondo aho ari baye deshirire ikabikoje umva mutangaza majari wa yavunitse mu bihere yose kuri ifite ibibazo umva mutangaza aje hey. Ngo inyama ngo yihuye n'indi nyama ngo ikabikoje ndore se yayivajyanaga muri iyo iyo siyanse yo yamutangaza gisinyizi neza ndore Petrovic ko yivuzaga urabije uratubwiye ngo inyama yihuye n'indi nyama ikabikonje urumva igahura n'ishyushye nyine iyo yafataga inyama ikonje akayikuzirikaho ku kibero urumva ya nyama yawe ku kibero yashidutse ya deshirire igahita ifatana na yayindi numva ziko byagendaga iyo fenomene tuzayibaza abagabo Petrovic ntahari ngo inyama igafatana na yayindi wagira ngo ihita yidoderaho hanyuma rero ni ibyo gusa mutangaza igihari umukinyi yavunitse mu bihe ikipe yari ifite ibibazo byinshi by'abatoza ariko Mediane y'abakinyi bayicika niba hari ntareba na majari wa Mediane yubakitse ntitaye kuri majari we nyine urumva yaje nawe yinjira muri squad yindi Richard Sefu Rukundo undi harya nindi Muhire Kevin na nuza na wa Kanamugire iyo Mediane muganga yari inyandika na Kanamugire nge buntu bwo busimbura buza nyuma iyo umwanzu kwibuka 10 n'umwe baza bakibanzamo bose urumva bakibanzamo bose se ya bazanavunika none se sefu match zo saba mu fite cyangwa mbaye iyo wanga buke 10 n'umwe burya na Faustin iyo yajya 10 n'umwe nyine bapange twumve bapange imbere se bari baboneka oya imbere yabaharitse eh agaru nahere nahere mizamu ubwo sazakiramo Kadim eh uhari cyangwa patience oya uhari patience ngo narase oya ni Kadim eh kabiri me umbori ya pasha gatatu eh ntuza akimubugingo cyangwa biya
mitima Isaac nundi muntu hariye mabure ntibari bamunye nagarongera ariko nawara haje kujya mu biganiro uyu munsi ariko mabure nana ariko akene undi mukino nagura ikindi gikini njaho bwo ngura aba defenseri ngo banyezamo babiri abanyamahanga buki umediane rero gikaze nkuko nkabirya bya umediane rero umediane niyo nzima uri USF majari ubwo ricaye majari ongera nana mukubita n'inkono ahubwo arekena imbere ye hajari cyane mwaramwe ngo numunane ntabwo se atera gatandatu y'abiri akaje genda nyina sanga nyina gaza yafatanye na CF nyina ubwo muri Median ni muri Median hanyuma akavinda munagahera ku Rwanda kivashaho guca ku Rwanda cyangwa kintu nyuma mwataka ku Rwanda yewe rukuntu nkamuti kuri nyuma y'umwataka Urundi Rwanda ubwo ushako nini umwataka mbere wahambuje washamburiyaji wawiri nimeri 9 nitafutiye washamburiyaji watatu washamburiyaji watatu nitafutiye washamburiyaji watatu 11 ubundi baramushaka ni waki mataifa bagashaka bataka babiri abataka babiri kuko nago Charles bari bomara mwataka bomara kwaza Charles bari no musenyi oya azana simbura urumva cipe tuba turi kubaka bakabara umuhinga karindwi Muri leyo nsha ntabwo Charles Barry ari wowe wabari wako aje twaramubonye byo Abo rero uri dasigiye kumanuka nanone nibo babitatu nibo bibumbitatu by'umushara nibo bisenkana ibyo kugura Sikeze ndage zaroherejwe Uyu munsi bararangiza ya Rukeve ari cyangwa jo na Mabure ari kinyeza mu kindi cyitwa John Noble Nawe uyu munsi baraganiraho yakaba abo bandi muvuga ngo ba patience John Noble arahari arahari urumva Nawe bishaka kuza kugira ngo ariko bamuhashye cyane umukinyi mwiza wa mukanye. Ikigabo gihagara mwizamu. Nawe uyu munsi baramureba. Uretse gutera hanze n'ahandi watera. Eh. Niyo shuwa yo nyine ubufite. Niyo shuwa yo bahagara mwizamu akaribyimba rwose. Ubwo ari hari ya Stade Regional. Ni kugitera hirya kwa se ngo hirya ukiganije kwa se. John Nobo bari nyima. Bari nyima eh. Bari nyima. Babanze barebe ifoto ye. Ah! Urumva? Aha. Aka kanya rero Lyon Sport metere 1.85 ubwo haraho hanyuze igitego koko kwaba 85 kandi afite experience ibya patience babyihuriye ibya patience wari amadorari y'intende y'ijosho kuza kumubwira ati buhigeye buhigami amagaje ari gashobora guhenda erega barundi benshi nabo niki kuko namagaju yamaze kubona ko isoko rya rero ryoshye rero nako tujye tukavugaho abarundi benshi mu ikipe abarundi benshi kubarunda mu ikipe Ushobora kwikoza kwiteza uzabazaje bagenda ukajya kubinginga nka babagande cyaje bakenera icyari hari rukundo waho hagati harimo rishari ushizemo na majariwa na pasi ya my guy abana yitat Oya bakinyu bahemba neza ntaje oya benshi bagendera umugambi bapfa kuba bahemba neza erega season nini Ariko akagwa ati gutegura match ngo nibo beza rero ndase ndakubwiye ngo utazi abakinyi babari abarunda mu kipe bahari abarunda mu kipe ari cyati ubera abatunze babazi no ya nazi tara abatunze nariyo yarabatunze bakajya bayikunira mu reto bayi dai bivu rwose iyo bazanye kiki tujirefu bahita bivuga ata none se bagize ngo Jean Marie ajya gutsinda Leo yanyuze kuri bande ari muri kiyo Ese wa mu defanseri se. Eh. Yatanga ubuhamya ati ngewe burya naye naba puritse ngewe niko nabaye. Aha, ngo rero uragira uti patience arategerejwe, mabure nawe. Barara ninjoro, mabure munsi nawe baraganira, Kevin nawe amafaranga sinza akanyero bigeze ariko nawe ngo bishobora kurangira bagategeza akanyero wenda nyuma. Oya bareyo bavuze bati kuvomborenga hageze kuva Sefaje, kuva barukundo barasinye mutwibutse kuri muhire Kevin. Ngabo Robene ahubwo yongera atangira posting nasubiza batumwana w'ikipe. Umwana w'ikipe abantu barishimye ubu ngo bagakanda akanyenyeri. Ubu ngo ngaba afite icyo kuvuga. Ya ifite umva sha. Akanyamureza afite. Eh isavuga tumuyagana. Ati oya, uyu mubeshye. Yavuze ati Omborenga shyira agafoto ari kumwe na Omborenga. Katuna gatire ko karaga post kangaho. Ati he is not from Ghana. But is good. Ati ntabwo avuye muri Ghana ariko ni mwiza pe. Ubwo nyine yabwiraga mukeba kubanyagana ntacyo kuvuga yarafite jangwani yari yisanzuye mu mihanda y'ishorongi ubwo bari buze kwicara baganire ejo bundi mbere ko bagura Faustine no kutaruhari burya mukura yatweretse ko muri Ghana ni ku giciro cyoroshye mukura yazanye kapiteni w'ikipe ni wa dreams ari soko ni soko rya yaramba mukura yabonye yaramba ubyo soko ry'amazi yaramba nana ni soko rya yaramba handi baterera hejuru ipantaro ya 1500 urayibona n'icyumbuka bati imyenda yaguze nk'imyembe imyenda yaguze nk'imyembe imyenda yaguze nk'imyembe imyenda yaguze nk'imyembe wazanga ikabutura iry'itanu ubwo rero no
none se mutangaza reka mbanze nkubaze muri axe haraza undi mukinyi cyangwa tubanze dusubira inyuma ibya cyare bahagati ya Faustin ibya ba Faustin naba Emery byararangiye na mu defenseur umunyamahanga bari mu gushaka cyane no mu Nyarwanda njye mbagira inama bakwigira imahanga bantu babarese babaretse bagashakira muri izo zantuza za Musanze nka Faustin akajya gukinira Rutsiro cyane nabura bagira inama se yo kurema iryagana niba reme iryagana bashakiye I'm going to go to the Champions League. Kwa ina pere tuje kuingiramo mukanya ariko ku isa 10 zo kuwa gatano mutangazaje yari yahibikanye ngo ari ki defense kigikuze muri apere ngo gikaze cyane asanga nica mukura.